Bwira kagiruka ndabashuhuje nagira ngo twongeye tujyane ikiganiro nyuma y'icyo twagiragejo i Paris aho mwari mwakiriye abafatanyabikorwa ariko none uyu munsi turi muri stade mu kibuga cyiza cyane cya PSG Paris Saint-Germain ala dibi kaba ihari ariko nagira ngo utubwire iniye mpamvu u Rwanda rurahangaha nk'umwe mu bayobozi ba RDB bakuru baraha muri iki cyabazanye kugira ngo tube turi mu bihe nk'ibi ngibi bishimishije murakoze cyane kuba mwaje muri uyu munsi nanone wo gukomeza kwerekana ibyiza by'u Rwanda mu rwego rw'ubukerarugendo nk'uko mubizi tumaze ni gahunda imaze icyumweru yo kwerekana u Rwanda yo kwamamaza ubukerarugendo bwo mu Rwanda ndetse rero ku by'umwihariko uyu munsi ejo habayeho kumenyana no gushaka ubufatanyabikorwa n'abantu bakora mu rwego rw'ubukerarugendo bikorera ku giti cyabo tukabahuza nabo mu Rwanda kugira ngo duhane amakuru twerekane u Rwanda nk'igihugu gikomeje guhanga ibyiza gikomeje kuba cyiteguye gukomeza kwakira bamukerarugendo no muri bino bihe bya COVID nk'uko mubizi ubukerarugendo bwafunguye umwaka ushize kandi kuva twabwafungura mu kwezi kwa gatandatu aho twanze gufungura ubukerarugendo bw'imbere mu gihugu hanyuma tukaza gufungura ubukerarugendo navuga mpuzamahanga ariko bugendeye ku bantu bake bazaga mu ndege sinakwita ngo zihariye mwe rwa prive noneho nyuma ingendo zisanzwe rusange z'indege zifungura ku kibuga ukwezi kwa munani umwaka ushize kuva rero ubukerarugendo rwafungura twaberekaga amakuru y'uko butarongera gufunga y'ibintu twagiye dukomeza gukora kugira ngo ubukerarugendo bukomeze bufungure kandi dukorane n'amahanga mu gusubukura ingendo mu kuzahura murabizi ingaruka za COVID zari zikomeye n'ubu ziracyakomeye ariko rero kugira ngo tuzihashye neza tubashe kuva muri icyo kibazo twaguyemo no gukomeza ibikorwa byo kwamamaza kumenyekanisha ko u Rwanda rufunguye kandi rwiteguye kwakira ba mukerarugendo ku by'umwihariko rero uyu munsi twari dufite kwerekana nk'uko intego yacu yo kongera ibisurwa kugira ngo tugere ku bukerarugendo guteza imbere mu buryo burambye ubukerarugendo hagomba kongerwa ibisurwa ari nabwo nk'uko mubizi igihugu cyakomeje gukora navuga ishoramari dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye kongera ibisurwa mu rwego rw'ubukerarugendo bushingiye kuri siporo aho rero amakuru twabasangizaga uyu munsi ni ukwerekana ibyo bikorwa bishimishije aho hantu hubatswe ku rwego mpuzamahanga harimo inyubako zitandukanye zagiye zakira amarushanwa akomeye mu gihugu ndetse ku rwego mpuzamahanga ariko ku bw'umwihariko rero twaberekaga amakuru y'uko dufite ikibuga mpuzamahanga cy'umukino wa golf ndetse akaba twabyerekanye mu mashusho ariko yerekana ishusho navuga ngari y'igihugu mu rwego rw'ubukerarugendo noneho ikaza kwerekana ku by'umwihariko icyo kibuga cya golf ntibyari ibyo rero gusa kugira ngo duterane amatsiko twabikoranye na n'ikipe ya PSG binyuze mu bufatanye dufitanye na Visit Rwanda na PSG aho harimo abakinnyi b'ibirangirire muzi nka Messi na Ramos n'abandi muri iyo video mashusho meza abantu bagiye bashima ndetse yateye amatsiko yari umwanya rero kugira ngo duhane ayo makuru abantu bamenye u Rwanda kurushaho ndetse mu minsi iza iyo video izerekananwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za PSG na Visit Rwanda aho noneho tuzaba twiteguye kugira ngo tujye muri icyo nakwita fazi yo gutangira kwakira ba mukerarugendo bazaba bakuruwe n'ayo makuru mashyashya bazaba babonye
ndetse ni mu gihe turo turebe umukino ushimishije wa PSG na AS Monaco aho PSG irimo yitwara neza abakunzi bayo bose urabona ko baguwe neza natwe ndetse kugira uyu munsi mukuru mwiza kuri ku munsi nk'uyu nguyu aho dufite intsinzi ni byiza cyane n'intsinzi kuko PSG imaze gutsinda ibitego bibiri yego ku busa bwa Monaco ndabona mwazanye u Rwanda rwazanye navuga amahirwe yego kubijyanye rero n'aba nabo bamaze kuganira hano mu gusoza ikino kiganiro nagira ngo mubahitamo gute nabonye ari abantu bagera hafi kuri 10 nabangahe ni bantu ki muri rusange twakira abantu bagera muri 50 aho nakwita ngo ni ahantu hanini nyuma bake muri bo kukwera impamvu zo kugera kwera imyanya iravuga ngo itari myinshi cyane yo muri nakwita ngo mu rugo rwa Visit Rwanda hano kuri Parc des Princes aho twazanye ba 12 bakomeza kureba umupira hano ariko abandi bakaguma handi hani tukaba twabakire naho bakomeza kureba umupira ndetse abo bantu rero mu kubyumwe ariko nabantu duhitamo mu rugo rwo gushaka ubufatanyabikorwa buri imbere harimo abanyamakuru kugira ngo nabo basangize amakuru aya makuru twabahaye ababakurikira harimo ama societe akora ku giti cyabo cyane cyane akora ibijyanye na golf ndetse n'ama societe atandukanye akora mu by'ubukerarugendo mu rusange nabo baje kugira ngo twifatanye ubwo ntago twakwibagirwa n'inshuti z'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda hari abanyarwanda delegation y'abanyarwanda yaturutse mu Rwanda hari n'inshuti z'u Rwanda nazo ziri hano kugira ngo dukomeze duhana ayo makuru mashyashya y'ubukerarugendo bushyira ibintu bishinzwe kuri siporo aho nk'uko mubibona twaje navuga ngo ahantu hari siporo gutanga amakuru agenye n'ubukerarugendo muri siporo ni ukuvuga ngo biba bijyanye muri teme ndetse tukaba turi kumwe n'abagenzi bacu bashinzwe ibikorwa bya golf mu Rwanda nabo bari batumiye abafatanyabikorwa babo kugira ngo bakomeze bongere navuga ngo business ya golf ariko ishamikiye ku bukerarugendo kandi byose bigira inyungu rusange mu guteza imbere ubukerarugendo mu buryo burambye ndagira ngo mbashimire ku bw'iki kiganiro no kubisobanura muduhaye ku bijyanye na PSG na golf ukuntu RDB mu bukerarugendo mugenda mwagura isura y'u Rwanda Visit Rwanda ndumva nta bindi bibazo ndibabaze reka dukomeze turi umupira ndabona umeze neza ne kubatindira mujye kureba ku bitego bikomeza kwinjira murakoze cyane kagiruka ya wa RDB umugoro mwiza murakoze cyane Karirima tukomeze twishimire ndabona intsinzi tuza kwegukana murakoze cyane umugoro mwiza nabo merci.